Yes, turongeye turabasuhuje inshuti bavandimwe bakunzi ba Nzuri Business Group Limited. Reka twizere ko mukomeje kugubwa neza aho muherereye hirya no hino ku isi nk'uko duhora tubibifuriza. Iyi rero ni kampani yanyu ya Nzuri Business Group Limited, kampani ibagezaho imitungo itimukanwa igurishwa, ikodeshwa, ari nako kandi tubagezaho n'amasambu n'ibibanza byose biba bigurishwa, tutibagije n'ibikodeshwa. Komeza rero ukande subscribe cyangwa se sabone, tujye tubana umunsi ku wundi, gatanu kuri gatanu, kugira ngo twiyubakire igihugu. Nk'uko rero muri kubibona ku masikirini yanyu, turi kubereka inzu nziza, inzu nziza cyane ya etaje y'agatangaza iri hano mu mujyi wa Kigali rwagati, mu karere ka Gasabo, ahazwi nka Gacuriro, ariko ni hano mu murenge wa Kinyinya, ni hano Gacuriro hafi cyane rwose, ahantu heza cyane. Iyi nzu rero ikaba iri kugurishwa. Iyi nzu iragurishwa kandi iragurishwa amafaranga atari menshi rwose, n'amafaranga make cyane bitewe na gahunda ihari. Iyi nzu irashaka miliyoni 500,000 zonyine z'amafaranga y'u Rwanda, kandi ziganirwaho. Miliyoni 500 ziri negosiyabule. Iyi nzu ya etaje urabasha kwegukana. Ariko reka mbibutse ko iyi nzu iri hano Gacuriro kuri kaburimbo, ifite ibyumba 5 binini byo kuryamamo, ikagira dushe na tuwarete ebyiri. Ifite ibyumba 5 binini byo kuryamamo, buri cyumba kikagira dushe na tuwarete yacyo, ikagira salo ebyiri, kwizine ebyiri, ndetse na stoke kuri buri kwizine. Si ibyo gusa, kubera ko ifite n'indi annex y'icyumba na salo nziza cyane, irimo ibikoresho byose. Ifite icyumba na salo na dushe na tuwarete. Iyi nzu nayo kandi ikaba irimo ibikoresho byose. Ifite parking nini cyane ihagije y'imodoka nk'eshanu, ikagira jardin nziza cyane. Mbese ni inzu nziza y'akataraboneka, iri ahantu heza cyane, ariko kandi ikagira umwihariko w'uko ari inzu ishobora kubamo imiryango 2, aho kugira ngo ibe umuryango umwe nk'uko rwose biteganyijwe. Iyi nzu rero y'imiryango 2 irashaka miliyoni 500, ariko kandi bitabujije yuko ushobora kuyituramo uri wenyine. Komeza rero kandi subscribe cyangwa se sabone, tujye tubana umunsi ku wundi, gatanu kuri gatanu. Wakunze iyi nzu cyangwa se ushaka izindi serivisi zacu, waduhamagara kuri 0788486797, cyangwa se 0788 078 Si ibyo gusa kuko ushobora kudusanga ku zindi mbuga nkoranyambaga zacu, Instagram, Facebook page, Twitter cyangwa X, hose n'ubundi twitwa Nzuri Market. Ni karibu cyane rero iwacu muri Nzuri Business Group Limited. Umukiriya ni umwami. Tubaye ikaze. Ciao.